Ese wigeze utekereza ko amanota wagize ku ishuri ashobora kutagira icyo amara mu buzima bwawe bw'amafaranga? Ese wigeze utekereza impamvu hari abantu batsinze cyane ku ishuri ariko bakiri mu bibazo by'amafaranga, mu gihe hari abandi batagiraga amanota meza cyane ariko bakaba bakire cyane? Uyu munsi tugiye kuganira kuri shapitire ya 8 yo mu gitabo Umwana w'umukire, umwana w'umuhanga. Iyi shapitire umwanditsi yayise kuri banki ntibazigera bakubaza amanota wagiraga cyangwa amanota wagize ku ishuri. Iyi shapitire irimo isomo rikomeye cyane rihinduye imitekerereze, by'umwihariko ku bantu bashaka gutsinda mu buzima bw'amafaranga. Umwanditsi aravuga ati, ishuri ritanga ubumenyi bwo kubona amanota meza ariko ntiritegura bihagije ubuzima bw'amafaranga. Mu yandi magambo, ushobora kuba waratsindaga cyane ku ishuri ndetse ushobora kuba waranize cyane, ariko ukaza gusanga ntushobora gucunga amafaranga neza, ukaza gusanga ugira imyenda myinshi ndetse ukorera n'amafaranga ubuzima bwawe bwose. Ibi ni byo umwanditsi ashaka guhindura. Mu mashuri bigisha gukora ibizami, gufata mu mutwe amasomo ndetse no gukurikiza amabwiriza, ariko mu buzima nyabwo ibintu bikora ukundi. Ntibagusaba gufata mu mutwe amadefinisiyo cyangwa gutsinda ibizami, ahubwo bagusaba kugira ubumenyi bwo gukemura ibibazo, gufata ibyemezo byiza kandi bikomeye ndetse no gukoresha amafaranga neza. Umwanditsi aravuga ati, abana benshi biga kuba abanyeshuri b'abahanga ariko ntibigishwa kuba abahanga ku mafaranga. Niyo mpamvu hari abantu benshi bize cyane ariko bafite ibibazo by'amafaranga. Tekereza uri kujya gusaba inguzanyo muri banki. Banki ntikubaza ngo wageze angahe ku ishuri ndetse baguha kangahe, ahubwo irakubaza ufite uburyo bwo kwishyura? Ese ufite ahantu ukura amafaranga hahamye? Cyangwa ufite amabizinesi? Cyangwa ufite imitungo ikuzanira amafaranga? Ibi byose ntaho bihuriye n'amanota yawe. Ibi ni byo umuntu asobanura neza ati, banki ntiyitaye ku ndangamanota yawe, ahubwo yitaye ku mafaranga yawe ndetse na raporo y'amafaranga yawe. Abantu benshi biga batekereza gutya, reka nige neza nzabona akazi keza. Ariko ikibazo ni iki, akazi keza ni kaguha ubwisanzure bw'amafaranga. Umwanditsi aravuga ati, wiga uburyo bwo gutuma amafaranga agukorera. Ibi bisobanura kureba amahirwe, gushora imari, gutangira bizinesi ndetse no kubaka aseti. Aseti twavuze ko ari ibintu bikuzanira amafaranga ndetse igihe cyose. Iyi niyo mitekerereze ihindura ubuzima. Uruhare rw'ababyeyi. Umwanditsi ashimangira cyane ko ababyeyi bagomba kugira uruhare mu kwigisha abana babo ibijyanye n'amafaranga, kuko ishuri ntiribikorera bihagije. Ababyeyi bagomba kwigisha abana babo agaciro k'amafaranga, uburyo bwo kwizigama, uburyo bwo gushora imari ndetse no gufata ibyemezo byiza ku mafaranga. Ibi bizatuma umwana atazagwa mu mutego w'ubuzima bwo gukorera amafaranga gusa. Hari umutego umwanditsi avuga, umuntu atsinda cyane ku ishuri akabona akazi keza, akabaho akorera amafaranga ubuzima bwe bwose. Akabaza ati, kuki biba bityo? Ni uko umuntu aba atazi gucunga amafaranga, ntamenye gushora imari ndetse ntamenye no gutandukanya aseti na liyabiliti. Aseti ni ibintu bikuzanira amafaranga, liyabiliti ni ibintu bigutwara amafaranga. Umwanditsi avuga ko iyo ariyo mpamvu umuntu agomba kwiga ibijyanye n'amafaranga n'imari. Avuga ko ari ingenzi cyane kubyiga kugira ngo utazagwa muri uwo mutego wo gukorera amafaranga ubuzima bwawe bwose. Abana benshi biga kubika amakuru mu mutwe ariko ntibigishwa kuyakoresha mu buzima nyabwo. Umwanditsi aravuga ati, ubumenyi budakoreshejwe nta kintu buba bumaze. Kumenya si byo bihagije gusa, ahubwo ugomba gukoresha ibyo uzi kuko nibyo bifite agaciro kurushaho. Iyo utabikoresheje nta kintu bimara. Iyo umuntu amaze kwiga ibyo byose agomba no kubikoresha, nibyo bigira agaciro cyane. Avuga ko umuntu kugira ngo agere ku bukire nyabwo cyangwa ku intsinzi y'amafaranga, agomba kuba afite umurava, azi gufata ibyemezo ndetse no kugerageza ibintu bishya. Reka dusubiremo igitekerezo gikomeye cy'umwanditsi.
Avuga ko utagomba kuba umuntu mwiza ku mpapuro gusa, ube n'umuntu ushoboye mu buzima busanzwe. Banki ntabwo yitaye ku manota yawe, yitaye ku bushobozi bwawe bwo gukora no gucunga amafaranga. Niba ushaka ko umwana wawe azagira ubwisanzure bw'amafaranga mu gihe kizaza, ntumwigishe gutsinda ibizamini gusa, mwigishe gutsinda ubuzima. Mwigishe ko amafaranga yamukorera, gucunga amafaranga ndetse no gushora imari. Nyuma yo kumenya ko raporo y'imari ari ingenzi kurusha raporo y'amanota, ikibazo gikurikira ni iki: ni gute wakwigisha abana bawe kubyumva no kubikoresha mu buzima bwa buri munsi? Icya mbere ugomba kumenya: umwana ntiyiga amafaranga mu magambo gusa, yiga amafaranga mu bikorwa. Ntibihagije kumubwira ngo zigama amafaranga, ahubwo ugomba kumwereka uko bikorwa mu buzima busanzwe. Tangira ku bintu byoroshye. Ushobora gutangira guha umwana amafaranga make, ukamwigisha kuyagabanyamo mu byiciro bitatu: ayo akoresha, ayo azigama ndetse n'ayo ashora. Buri cyumweru cyangwa buri kwezi mukaganira, ukamubaza uti amafaranga yawe wayakoresheje ute, ukamubaza ni ayahe wazigamye, ukanamubaza ngo ni ayahe wakoresheje mu buryo bwiza. Aha ngaha utangiye kumwubakira imitekerereze myiza y'amafaranga. Icya kabiri, ugomba kwigisha umwana wawe itandukaniro rya asset na liability. Iki ni kimwe mu bintu bikomeye cyane abana bagomba kumenya. Agomba kumenya ko asset ari ikintu kimuzanira amafaranga, liability ari ikintu kimutwara amafaranga. Ibi bizafasha umwana wawe gutangira gutekereza mbere yo gukoresha amafaranga, ndetse anatekereze mbere yo kugura ikintu runaka. Icya gatatu, ugomba kwigisha umwana gukora raporo ye bwite, akandika amafaranga yinjije ndetse n'amafaranga yasohotse. Mu mpera z'icyumweru ukamubaza uti ese amafaranga yawe yagiye? Ibi ni byo byubaka discipline ikomeye y'amafaranga. Icya kane ugomba kwigisha umwana wawe, ugomba kumwigisha ko amakosa atari icyaha. Ababyeyi benshi batinya ko abana babo bakoresha nabi amafaranga, ariko ukuri ni uko umwana agomba gukora amakosa kugira ngo yige. Niba akoresha amafaranga nabi, ntumucire urubanza cyane, ahubwo mubaza uti wize iki kuri ibi wakoze? Ibi bituma atangira gutekereza nk'umushoramari. Icya gatanu, ugomba guhindura uburyo umuha amafaranga. Ahubwo umwana amafaranga gusa, mushyiriho sisiteme yo kumuha amafaranga kubera igikorwa yakoze cyangwa kubera igitekerezo cyiza yazanye. Urugero, umubwira uti nubona uburyo bwo kongera amafaranga yawe uzabona igihembo. Ibi bituma atangira gutekereza nk'umuntu ushaka kongera amafaranga ye, ndetse umuntu ushaka ko amafaranga ye akomeza kwiyongera. Icya gatandatu tugomba gukora ni ukumwigisha gutekereza ku mahirwe. Mubaza ibibazo nk'ibi: ni gute wakongera ayo mafaranga ufite? Mbese ni iki wakora kugira ngo ubone andi? Mureke atekereze, ndetse unamureke atangire gucuruza utuntu duto, ndetse atangire gufasha abandi, yishyurwe, atangire gukoresha ibitekerezo bye. Ibi ni byo byubaka imitekerereze y'umushoramari. Icya kane mugomba gukora, mwigisha gutekereza ku bintu by'igihe kirekire. Abana benshi batekereza buke, batekereza icyo bashaka nonaha, ariko ntibatekereza icyo bazaba bashaka ejo hazaza. Urugero, mubaza uti nuzigama amafaranga uzayakoresha iki nyuma y'amezi 3? Ibi bituma atangira gutekereza nk'umuntu wubaka ubuzima bwe, kandi umuntu uteganya ejo hazaza heza. Reka twibuke ikintu gikomeye cyane kiri muri ino chapitre. Ishuri rishobora gutegura umwana gutsinda ibizami, ariko si buri gihe rimutegura gutsinda ubuzima. Niyo mpamvu ababyeyi bagomba gufata inshingano zo kwigisha abana amafaranga. Niba ushaka ko umwana wawe atazaba mu madeni, atazabura akorera amafaranga gusa, ndetse azagira ubwisanzure bw'amafaranga, tangira kumwigisha uyu munsi. Ndizera ko wigiye byinshi muri iyi video, ndetse wakuyemo n'amasomo menshi yo kwigisha umwana wawe, ndetse no kumutegurira ejo hazaza heza, ku buryo azaba umukire atazakenera guhora akorera amafaranga. Niba ushaka ko umwana wawe azagira ubuzima bwiza bw'amafaranga,
mwigishe amafaranga ndetse n'iby'imari. Ko mu buzima nyabwo banki ntiyitaye ku ndangamanota, ahubwo yitaye ku bushobozi bwo gukora amafaranga ndetse no kuyacunga. Niba iyi video yagufashije kanda like, kora subscribe ndetse unayisangize n'abandi. Murakoze.